je birambabaza cyo witwara nk'umustar ehe umustar uri tsinda gero umbe kuri we koko eh uri cyamo yes nta mambo yo kumbwira ngo jewe rero umuntu nkurana na interview none se ushaka ngo nzitware nka Yesu nabo bikiramari aha very much I'm very happy to see Gisupusupu Gisukari Majan. Yes. So nakwishimiye. Nanjye nakwishimiye. Atuka vrema Imana yo nyine niyo yavuze ngo izahuze akamwana. Uyu munsi turasangira ku meza amwe. Mwana nakunze Maria we. Ni Gisupusupu. Ni Gisukari Majane Maria we. Oh mama Maria we. No musati we wose yakubise kupekara konga yara yaterete amatako yo me people out there ya yede mkomi ya god bad boy shata kula believer champion mosa konka la ferwe the teacher the preacher conductor vibrator mr dreams the real monster the real hustler I live the life I love and I love the life I live Yaka mwana na sepeli penza Sengi yumva aka Gisupusupu Mr. Gisupusupu Mr. Ichange mukobu uraberewe Nizini ndire mwenye shimga jemu menya Aba bose na abastari Ni mvuga ngo abastari ujumiko ara abastari Na abugo yaka Yanyura mngisoko jarguwa jitimu Ngabatula jibure gura vokoti Duri yaka Na abugo nsengi yumva Ya jamu ngambi hari iji Ijichumbi Ewan Ngabanu mwabure kufukati Hanyuma navugaga ko ibi ngibi byose ari ibyamamare Yaka ni icyamamare muri sinema hanyuma uwitwa Nsengiyumva nawe akaba ari icyamamare mu muziki icyongeyeho nawe akaba yaramaze kwinjira muri sinema akaba akina muri filime yitwa Inshinzi yakaba ukina mu yihe yitwa nge nyina ubutumwa bugufi short message ica kuri Rwanda Paparazzi TV by Vidi Frank Hanyuma Nsengiyumva ukina mu yitwa gute nge nyina mu kuri ya boss papa ariyo inshinzi yes yakahumvise filime kire mu kunyitwa yitwa inshinzi nge nyina muri Rwanda Paparazzi TV ubutumwa bugufi short message thank you mina fry sana gura Nsengiyumva vraiment ako yakana nuko wishinge cyane ma gura Nsengiyumva urabona ni umustar uzwi cyane ariko nange yakamwana baranze ariko urasenya baratwika ni peli penza pona mutima nanga rugura nakutana na mama stawe penza iza kitoko kitoko penza ni byiza cyane kitoko penza thank you njye ngutubwire yakaba mufata gute yakaba warumuzi gute yaka no kuvuga ngo yaka namubonaga nawo bita ngo ni Samson ariko ndavuga iti man ndashaka bara abagabo kuzababona umwe muri bo ariko namubonye namwishimiye rwose ni byiza kandi biraryoshye umubonye gute rero sha nabonye ari umuntu w'amakabye hatari arashabutse ariko umva kashabutse ari chap nakomereza rero none ariko ajye yitwara neza neza muri discipline kuri namukurura murusha imyaka ushaka kugira ni inama Ngomba kumugira inama n'icyamamare birumvikana ariko ntangi ikintu nshaka kumunenga wakantu nta ubundi uri umustar p buryo iyo wagiye kunkora nyambaga ahantu hose ukambuka ahantu hose hakurya muri Amerika uriyo ariko noneho giye birambabaza cyo witwara nk'umustar ehe umustar uri tsinda gero umbe kuri we koko ehe uri cyamamare yes nta mambo yo kumbwira ngo giye we rero umuntu nkurana na interview none se ushaka ngo nzitware nka Yesu nabo bikiramari aha oya ibyo biravuna ibyo biravuna nka bikiramari na Yesu aho komeza umbwire izindi ubwi impamvu giye nakwishimiye mana uri grafrere nakwishimiye pe ikaze iwacu rero nakwishimiye cyane sana thank you very much I'm very happy to see Gisupusupu Gisukari Majan yes so nakwishimiye nanjye nakwishimiye atuka vrema Imana yo nyine niyo yavuze ngo izahuze akamwana uyu munsi turasangira ku meza amwe
Imani ivuze ibivuze. Imani yaravuze ngo izahuze akamwana na gisukari majani gisupusupu. Yego. Nanone Imani yabikoze. Thank you. Yego. Hanyuma ndagira ngo yakagukoze reprise. Buriya Yaka n'umuhanzi. Afite n'indirimbo amaze iminsi akize hanze ariko yambwiye ati kuva mwene na Gisupusupu bite n'ukuntu mwemera ndanamwubanga Grafrere niwe muntu wenyine nakumva yakavuga ngo uyu ni Grafrere ngo ndanamwubaha ngo ndanamukunda ajya mukore surprise muri imbere makarimbo mwana nakunze Maria we ni Gisupusupu ni Gisukari majane Maria we oh mama Maria we Numusatsi we wose yawukubise kupekara konga Iyara yateretse amatako kandi namatomati Negeze zose ngo zitemba amaribo ya amatomati n'inyanya nawe nawe urumva yose namatomati n'ose n'inyanya ubundi ubundi ngenje guhanga imirimo urumwangu urumwangu yego urakoze urumwangu ngenda kukwemeranya cyane rwose yakana nugiye kuririmba akaririmbo kawe nawe ahita gafata akakuririmbira yandirimbo yangize Katarina shari gitogo ngana linga kayo Katarina mukobwa mwiza ngana linga kayo gawe gira hino Dukoru rukundo bayitumete Akumvise umvise aririmba gute kwanza ngo Katarina mwana nibyo na ukolingara sijuwe kulingara Katarina mukobwa mwiza mina kukunda ngana lingaka yo pula ngana lingaka ngana lilaka Wa ndagukunda ndakuririra because I love you. Yes. Okay. Ubyumvishe gute uburyo yakaririmba? Numba akaririmbo ke kararyoshye. Karyohe namatwi. Bure ariko buri aturi kumwe wenda nk'iminsi nk'itatu cyangwa umwe. Twiriranwe pe nange nagafata. Wagafata. Yes. Hanyuma ndagira ngo tubanze tubabwire topic of the day cyangwa se ingingo y'umunsi ndagira ngo tuyiganireho. Mwese Senyumva ufite imyaka 42. Yes. Uwe ni 42 ndi hafi. Uri hafi. Yes. Yaka afite 35. Yeah. Ndagira ngo tu Yaka nikubwire mu cyongereza 35 mu cyongereza 35 years. How old are you, Yaka? I'm 35 years. You are 35. Skubi meze. Okay. How old are you, Yaka? I'm 35 years. Yes. 35 years. Okay. And you must say you were 41 turning to 42 years, right? What do you say? Afite? That is correct. The reason why Kunda, ndamukunda, kureko aranduta. Kandi ngomba kuma respect. Nubwo twahuriye muri industry ariko ngomba kumuba kubera kwa nduta yego yes topic of the day cyangwa se ingingo yacu y'umunsi iravuga ngo ese umuntu ashobora kuba icyamamare akuze ese abavuga ko umuntu abashesha akangwe ngo ntago yabe icyamamare ngo atwike ibyo ngibyo iyo myemerere mwebwe murayemera ndahera kuri Yaka oke buri wese afite uko yimva bakaba bamuyaka ku myaka 35 ngo akwiye kuba umustari ngo akwiye gutwika kandi urabona nago turabana batoye so can you imagine yourself so turabestare nyine siko bimeze rero abafite iyo myumvire rero abafite iyo myumvire bagerageze bateri intambwe bazatugereho bazamuke so you have to mind yourself uzamuke ugere ku rwego tugezeho Senji undajya ngutubwire birashoboka ko umuntu yaba umustari kandi akuze birashoboka cyangwa ubustari nubwo abasore n'inkumi bakiri bato oye ubundi tumbwire ngo uri muto cyangwa uri mukuru iyo ukora iyo ubundi nokuvuga ngo ukora uzagira icyo uzakora urakora ukaza icyo intego wiyemeje waba uri umusaza waba uri umusore waba uri umwana intego niyo kuvuga uti nange deka urakoze cyane
urambwira ati uri umusaza cyangwa se uri mukuru wabo umustari okay kubera ko ndabishoboye hey cyambiri nakurikiye nabonye bagenzi banje babana oye ntsengiyumva avugisha ukuri waba uri umusore waba uri umustari waba uri umwana muto waba umustari kurabona nkanjye je suis grand comédien tsetsa abantu nababuraye nababwiriwe bagaseka so gusetsa abantu rero na muntu tasetsa abantu no si ndamutse ngubye yago urasuze abantu bagaseka no si nsuriye we so kari imagine ibintu rya bya comédie mbimaze mu gihe kirekire sanswe nsetsa abantu inyama yasimbukiye mu kanwa no se inyama iva mu safuriga atarukira mu kanwa so kari imagine Can you imagine yourself? Yeah. Ndagira ngo unsubize neza nsengiyumva nakura nsubize neza. Yego. Ubu stari cyangwa se kumenyekana bijyagenewe abantu bakiri bato cyangwa n'abantu bakuru cyabageze mu myaka nk'iyawe cyangwa imyaka nk'iyayaka bashobora kuba abastari kandi bikemerwa. Ibyo birumvikana bashobora kubikora nsi ubu stari naga ari ubw'umwana nabo ari ubw'umusore n'ubwo ari ubw'umusaza ni ukumva ngo niba ukumba gukora utijeni Changa ngo umve ngo mfite imyaka n'iki ngo ntago nabo umustari ukugomba kumuba kubera ko wabiharaniye iyo biharaniye za microphone kumuntu iyo biharaniye urabigeraho none se insengi uri umujene nje ndu umujene kuko urabona sene nagera muri 50 nose mba ufite madame nje mfite madame nabana babiri nje ndacyari umusiri batere nago ndashaka umugore ariko na mahirwe kora ko ufite madamu nange imana nimfasha nzabigeraho nchaki madamu wanje thank you yes ndagira ngo rero utubwire nsengiyu yes kuba uyu munsi hari abantu bavuga ngo kankoresha iyo mvugo kuko nayo abantu barayikoresha muri comment ngo uru rusaza ntago ruzarusyaho uru rusaza rurashaje ni ruve mu bajene rugende ngo reka iyo ngo nta bustari bwe ntaki abo bantu Niki wabasubiza wababwira iki? Abo ngabo rero ni babandi birirwa kugasima. Babuze icyo bakora niki nabafatira. Oya, oya, cyimbi byavuze ni imbobo. Bababona tubarenzeho. None. Kirirwa byicaye aho turi kwirira amafaranga. Nese zirapumbafu imiziki turayifite. Twararimbye twavuze amagambaje. Nese zirapumbafu zidushaka iki ngiye natsingiye. Eh. Ngo murakuze. Turakuze nyine nuko tubaruta. Eh. Naze sengiyo. Ya. Icyo kintu ruvuze ngo ubustari si ubw'umwana si ubw'umusore si ubw'umusaza buri muntu wese yaba umustari. Yes. Umusaza cyangwa umuntu ugeze mu myaka nk'iyawe 40 kuzamura yaba umustari akarya 6 nkuko umusore w'imyaka 20-20 ningahe yagira 6 akanatinda. Ye aha urakoze. Biro none eh. Birashoboka. Birashoboka koko ahantu ejo bundi na ni muri Afrika yepo ni nabonye umusaza musaza ufite imyaka hafi za 40 ariko naba ni babanze barebere kuri bakofi yes okay abivuze neza kofero midurabona ni mukuru ariko nanu baracyari umustari ikiwano wa iyo wamaze kuzamuka urabona nkatwe twubatse amazina yakamwana gisupusupu na amazina azwi aho wagera hose nguriya yaka nguriya gisupusupu So amazina acharazo nubwo nasore ndirimbo mbi for when a few minutes like that nyira ndirimbo y'iminota amasegundo ariko turazwi ni akamwana ni sengiyumva gisupusupu urumva ko twubatse izina kugira rero ngo bazatugereho nago bizaboroye ariko bavuga ko mutazaramba muzazima vuba oke tuzazima baze bakore kuko abana nabo bari kuzamuka ako turabasha kumaintaininga se maintaining iyo starship cyangwa se iyo fame kugira ngo mugume hano nk'urugero mwatanze urugero rwa Kofi Olomide amaze imyaka myinshi mu muziki sibyo ariko uyu munsi aracyakubita hit n'ubu ngo yakubise indirimbo na Diamond ukumva nyine ni indirimbo nyine aracyahari kukimwe bwo mudashaka maintaining iyo starship yanyu ngo muhagume kubize nyine mu oke natwe imiziki turayifite kandi turacyakomeza nabo bivuze ngo yakamwana na gisupusupu ngo bahagaze turacyakora muracyakora we are still doing so kuvuga ngo Kofi yasohoye indirimbo nge se ni we are still working nuvuga ngo Kofi yasohoye indirimbo nange ndi gukora uyu ari gukora so let us work mureke dukore okay senjumbe ibyo yakavuze urabyumvise nabyumvise
njewe uyu munsi nemera ko umuntu ashobora kuza akagira akagira hit agakora hit aturutse somewhere cyangwa se abantu batari bamuza kazaga kupita hit ariko ikibazo cy'amatsiko nshobora kwibaza iyo hit akubise wenda azayigumana byibuze mu myaka itatu iri imbere cyo kibazo uracyumva urimo uracyumva ndimo nacyumva ubona hit yawe yego umaze igihe kingana n'ikimu muziki kwanza ubu no kuvuga ngo umaze imyaka 2 imyaka 2 ubona hit yawe imyaka 5 igihari ihu izanarenga ni 10 ubwo jewe ahubwo umva nago mbwe ko kofi yari kwindirimba nangi yangiri hafi mu nzira none hari benshi babavuga ngo Gisupusupu yarazimye ngo kwa bosi ngo baramwirukanye uya barahoshuka ubundi bariya abo ngabo nacyabatindaho cyane abo ngabo bavuga ngo ibi nibi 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 ni babandi bo birirwa bakoze mu mfuka Gisupusupu azarangira vuba Oye je Gisupusupu bavuze ni veridike. Urabona nange hari umuzigo ndi gutegura. Ibyo nje kuba kubita kigoma cyadanje. Kizugute. Eh hari ndiri munje kubaririmbira. Pasia boye na monate. Balobina lekisa bebena ngarabota. Bungana koma moto ya mbanga. Sherio kabolingo. Ese ya oya ni ndirimbo nyine oya na yabandi bana iyo ni yabandi guhera hakurya muri Kongo wende umuhanzi runaka wende umuhanzi runaka simuzi pasi pasi ya boy aha ariko akababaro akababaro kameze gutye yes. None nuguba pasi ya boy akababaro nago ndabona akababaro kameze gutye pasi ya boy na monate nago ndabona akababaro mwaka Balingi na lekisa, mwana nangana bota, ponga na koma mote ya mbongo. Ibaze ujira ngu uchunga na wakuira ngu wakua mafrangu, mwana wawibijari. Nufa yondiri mbo ni ringara, nukua abenshi mutungu ringara. Ariko abazi ringara, harimwa masomo menshi. Ibaze umuna guwa ya mafranga, uka mwana wawibijari, ngu mwichi. So can you imagine? Can you imagine yourself? Nga wituzisha, ni ya wese? Nakei. Nake iye iye ndirimbo ririmbye ni yawe mira fry sana kanje kwihagarika asimye ibintu nkibyo bose yarakwirukanye tirekareka ubuse benshi ubutuguzanze kwa bose yes eh na we urambona nambaye urambaye neza urukweto rwizi panaro nziza panaro nziza Eh ubu amadolari aba magazine menshi. Ariko ubwo ni ngangahe? Ni ngangahe? Ni menshi na. Ni ngangahe? Oya naba nirase. Eh naba nirase. Eh uzi kuyukoze araba ukoze urumva. Naho abo ngabo ndacyana batindaho cyane. Aho bavuze ngo harya nago numvise neza ngo twarya ngo ngo tuzahita tugenda. Oya barabashuka. Barababeshya ni babandi nubundi bo bavuga ngo izo nzajya kumena inzu. Bona faranga je nzakora kwibikorwa biruta amagambo eh byinshi birivugira eh urakoze nokuvuga ngo ubivuga abayicari yiwe ubuse yagaramuse se wa mugani eh uwamubaza wenda ati umunyamakuru runaka uramuzi buretse kumwumva wenda avugiye kuri radio cyangwa se kuri televiziyo runaka uramuzi ariko hafi ya bose genda baze uwo ngo wavuze gutyo wa numuryango wa radio ntazi nahubwo eh ubwo rero abenshi babare nabafana yese barabatera comment nyine nk'abafana ariko wabonaga bagufana uwo abagucoma ahubwo uwo ngo mufata nk'umuntu ubuguca intege no wa wundi uvuga ngo courage courage urya n'umuntu ubugushyigikije yes eh nze ngiye ubwo duherukana ko nabonaga barimo utere ku musatsi ngo bazagushiraho direde ugaruke mu isura nshya ukaba wiyogosheje byagenze bite ibyo ngibyo rero ziki isatsi kigari bayigura eh eh ari yayi ndi imyomeka njye mbona ni ukuvuga ngo ngewe ni ukuvuga ngo ngiye mfite manager ubwo uko azabipanga niwe ukuzi ariko bakogoshe neza by the way reka yobana ndiko nanje nabibonye ni fresh tu umuntu akogoshe akogoshe neza eh cyane rwose reka kigari n'umucyaro biratandukanye eh ya biratandukanye yakanda bona garutse okay topic yacu ibyo ari byo byose abantu bamaze kubyumva ibyo twashakaga kuvugaho hari abavuga bati yaka igihe kizagera zime bakavuga bati nsenge yumva nta ruseyeho nawe neje ubundi akahitarangira abantu kuki mubatege iminsi kweri
Okay, nukufuwa ngo, tukwena chibazo dufiti. Tuzazima ariko amateka arahari ibyo twakoze abenshi barabisha nange reka nkunganire nta ubundi yo wakandagiye aha nta gujuzima bibaho oya nubwo twazima keretse ndurupfu ariko nyine urupfu muri kigiye cyacu abakeneye kuzamuka no burenganzira bazamuke ariko icyo nzi cyo nsinyumva no mustare yakamwana razwi so nibazamuke bate nakubwo ikirenge kukindi nibagera kuri eta bazi nango se urwego turiho nibarugeraho sava sava ibyo byo byose abari badukurikiye mwumvise topic of the day yacu yavugaga kubijyanye no gutegana iminsi ese aba bagabo turi kumwe hano mwirwa mu batega iminsi aravuga ngo yakango wararangiye iki ingwe inzoga zarakwishe ngiki ukumva senyumva bati yungu ntaruseyeho uyu musaza nta hiti nta ki ntabwo azakomeza kudukubita umuziki kandi waboneje kubisa yeba hiti gusa irya yababa we umva yewe iriye ni na matiko cha bazabwira bareba muri kamera na matiko ndayite nibayitegereze nzaba hiti mpak nzayifata mpak kuko ngifite manage amasezerano ashobora no gushyira akanyongera andi bitewe n'uburyo nitwara yes abo rero batega iminsi n'ubundi ibyo birasanzwe ntawunezeza abantu bose hari uzarebe iyo wabuze icyo unenga nk'imodoka cyangwa inka hari igihe inka unenga ngo dore ubuze icyo uyikura ukava ngo dore igiceri cyayo icyo gihe ntukibuyijyanye kubera ko ki wabuze ikofi okay twanzura kuri topic of the day yacu nyaboneka nitugategana iminsi kora nyine nawe utera imbere nanjye nkore mpigire muri runo shyamba mpigire kimironko nawe uhigire Remera ushobora kwicira Remera ngenge cyara kimironko yaka nahigire Nyamirambo se nyumva higire Kicukiro kandi bose babi byamamare please umva wa munyamakuru abantu baduteye iminsi icyambere ntibadushoboye cyakabiri na muzigo barasorano twebwe imizigo dusora so views murazibona so na new moons wasil working turacyakora nabo nibakore hano ni ishyamba twese turimbwa duhurira mu ishyamba rimwe tugahiga duhige rero kiramutura muzigo ya kwaki okay hanyuma twanzura nyaboneka reka dufashanye kugira ngo twicane cyangwa se turyane cyangwa se dupfubusa nsenge yumva yumvise ko yavuze ati ngiye we yakanajyaga mubona ariko nishimye yakati nje nishimye nshakaga kukubwira imbwa zihiga mu ishyamba rimwe niba wenda nisiru kwa vuhu, chikunzo vuhu na mwuse. Tukasi turigu higo. Kila mtu arujumu higo. Leka dufashanye, hanyuma nyuma yo gufashanya, tunubahane. Uyu munsi yaka ageze imbere ya nsengiyumva ngiye icyubahiro yatanze na kibonye. Tukarajya no kuri kamera avuze ati uyu ni Grafrere ndamwubaha. Imana yaka reka ngushimire. Vrema reka ngushimire kuba wanyeretse icyubahiro kuri Nsengiyumva kwemera ko anakuruta kwemera ko ari n'umustari mugenzi wawe ugaca bugufi uyu munsi muhuriye no muri sinema nawe yamaze kwinjira muri filme nawe akavuga ati yakanajyaga mubona nifuza guhura nawe ariko ndishimye kuba duhuye ni ibintu by'agaciro cyane ndagira ngo rero nibarize kino kibazo cy'amatsiko Nsengiyumva namara kugisubiza yaka nawe uragira icyo wongeraho ku kibazo ngiye kumaza Nsengiyumva François oui. Ufite amatwi angahe njewe mfite amatwi ane ehe ese umuntu agira amatwi ane ngo akagira imana cyane njye mfite abiri nose ufite amazuru angahe amazuru nayo nane burya amenyo nangahe ntabwo amenyo ntabwo nari natwe rande aha ndumva warayabaze ngiye nawe ubona waravuye muri mwe ariko aha ni menyo nange rimwe bararivuye oya ni namahirwe ndumva twahe ari kindi se mwaziburya bide amatwi ane nibyo nshaka nzi ngenda shaka kugusobanura impamvu urabona aya urabona ufite namazura ane ni umva hari ayumva ubundi urabona aya ngayo ubona aya pardon nange kubura ufite amaso ane te amaso nayo nani burya nuko ubutabireba ikibazo itonde umusobanura urabona aya ngayo bibahora umva impamvu ndashaka kubigusobanurira nyine urabibona aya ngayo ubona nay'umurimbo sibyo ayubona nay'umurimbo urimo urakurikira ufite amaguru angahe
Nane senada icyo mfa nawe ra weho we undi kuri icyo kibazo ndashaka kugira ngo usobanure icyo kibazo sobanura ukuntu ufite amatwa n'acyo urambona umba se nyine urareba urabona yangaye nuyabona ayangaye nayo umurimbo ayangaye amatwi aya yamwe ane nakubwiye nayumva udafite ushyize nubye meno no Deme wala uzumbi wa pia matwi reka mfe kwemera none sina reka nguso wo yareka nkusobanurire byonyine nkusobanurire ikintu kukiri kugira ngo asobanure ni gute ufite amatwi ane ni gute ufite amaso ane ni gute ufite amazuru ane icyo yakashaka kumenya hari amazuru urabona apfuna hari namazuru yumva amazuru sarumva oya aha yes inaje amazuru yimbwa nubwoko sinyama imbwira w'umuriro ariko na munyu muri bose ngaragurimbwa nase imbwa ni ihumurirwa kure uzarya ikintu icyo uko cyangwa se uzumve iki urakihumuriza ukavuga atari iki kintu kirahumura neza cyangwa se kirahumura nabi imbwa ufashe wenda par example ugafata imbeba ukotsa ubwoye kakotsa kakagenda imbwa nubwo yabiri muri kilometero zinga nawe uriyo nawe uriyo wabyumva ko batwitsa iki ugoye bwiye aha nitaje nuba muri wese aha noneho aha go rero niyo ahandi nase uje kumbura ko wihumuriza nyimwe cyore oya nakuhaye urugero nagusobanuye nakusobanuye ibyerekeye ku matwi aya imbwa niyo yihumuriza cyane amuteringi ngiye ikibazo mfite nshaka ko nsenyuva nagusobanurira ni gute afite amasane nabanze gusobanura oya ikibazo kiri ku matwi afite amatwi ane nose yumvisha amatwi ane se yakaba ufite amatwi angahe nabiri ufite amazuru angahe rimwe ufite amaso angahe nabiri ngaho natubwire mubaze kubigintu bijyanye wenda amaguru yakubwiye ko ufite angahe ntabwo yakinsubije ngo ufite amaguru angahe se ngiye njyewe mfite amaguru abiri ubu njyewe mfite akaguru kamwe n'igice kuko urabona kano karacumbagira ni kamwe n'igice none se yakaba utatubeshye wasobanukiwe uburyo senyuba afite amatwi ane nge nago iki kibazo nagisobanura arabizi ku giti cye ubwo afite n'abandi yagisobanura uburyo afite amatwi ane ariko njyewe mfite amatwi abiri kandi ndumva kandi urumva neza n'uso bamwe nda amatwi mfite singayese kandi nabi n'ese abavuga ngo hari ngo igihe amatwi mu cyongereza yitwa ngo iki senyuba urabizi awe Yaka imusobanuye. Isobanurira. Amatwi mu cyongereza. Here. Amatwi mu cyongereza. Oya ni heya da. Ni bari heya, ni bari here. Nabyize muri foreme. Heya. Heya. Here. Here. Yes. Eh ni kamu here eh yabimenye. Eh. Kamu here. Amatwi mu cyongereza yitwa Here. None se izuru mu cyongereza. Okay. Eh. Ibyo nakubwiye umuntu ni Nahore zoreye. Amaso. Zoreye na matwi. Ni gifaransa navuze. Twari turi mu cyongereza nako wari wanjanye mu gifaransa. Eh. Senyu naye mukoma kanu waze nka kanu. Ngomera kanu yaka. Yakase. Eh nka mukomese. Eh wanjye mu gifaransa. Eh ubundi amaso. Maso mu kiswahili ni macho. Macho sa sibyo ra? Ni macho. Ngambwira amaso mu gifaransa. Amaso. Mu gifaransa eh. Maso ni les yeux. Amaso bayita les yeux. Oya wa. Wari ugerageje. Siko bayita les yeux. Ariko biraterwa n'iki? Narya ryinyo ryagiye. Nubwo ngo les yeux wabyishye. Les yeux. Ariko les yeux nyine urumva ko nkavuze neza. Wagerageje ariko cyakore nago umunane ku icumi wowe ushatse wakuzuza ko impamvu ushatse wakuzuza ati kubera iki nagerageje wavuze niba ari les yeux nagukosoye okay nge ngiye kubabaza akabazo kamwe k'amatsiko dusoze ni nge ugiye kukabibariza sibyo buri muntu aragasubiza ndahera kuri yaka ubwo nugasubiza ndahita mbaza akandi zengiyumva amenyo mu gifaransa yitwa gute? Amenyo mu gifaransa. Cyarabyibagiye kandi nari mbizi muri premier one. Taste. Taste. Taste.
Ufaransa. Leda, leda. Shada kavumbe leda. Shada rinyi bagiwe we man shim. Leda. Amen. Ufaransa leda. La la la. Ntabwo ari ururimi bavuga ikinyarwanda cyangwa icyongereza. Turavuga ururimi rwo mu kanwa. Uru. Eh, la langi nyine. Eh? La langi. Langi. Ya kandagira ngo utandukanye ururimi rw'abantu bavuga rw'ururimi. Nkuko navuga ngo I speak English, I speak Kinyarwanda, I speak French. Tu ururimi. Nkuko bavuga ngo amenyo, ururimi, umunwa. Ndi kumva ibyo yavuze, ndi kumva ari langi ariko niba narabyibagiwe. Ariko muri premiere twari tubizi nuko urabona tumaze iminsi tuzasubira sikuruzi sikuru nawe se nose uzi icyo bita grammaire ndakizi yakawinjijisha kese geography yakawuretse bretse washatse igifaransa uri umunyamakuru kese geography la geographie yewe a français wewe eh ouais la géographie est une science qui étudie la terre et ses phénomènes. OK. C'est quoi ça? C'est la géographie. Mm-hmm. Qu'est-ce que signifie les sciences? Définition. C'est la définition. Qu'est-ce que signifie les sciences? Les sciences. Ouais. Les sciences, c'est quoi? Vous voulez me dire France? Qu'est-ce que signifie les sciences? I don't know. Les sciences et technologies élémentaires. Hey. Ça va? Ils sont là, ici. Ça marche? Viragien. Viragien. Hanyuma, ndagira ngo utubwire ururimi. Nko kuvuga ngo ugutwi. Izuru umunwa icyo rero ntaguciye mu ryo ubuga icyo ntago nari nakakize yego rwa kakize. Okay, turasoza gutya muri mbaza kubaza Yaka, ufite ibibazo bitatu ugomba kubaza Nsengi yumva kandi bitarimo igifaransa bitarimo n'icyongereza umubaze mu kinyarwanda. Nsengi yumva, ufite ibibazo bitatu ugomba kubaza Yaka bikomeye bitarimo igifaransa bitarimo n'icyongereza byo mu kinyarwanda hanyuma akagusubiza ariko bikomeye nyine ubumva ko bikomakomeye. Yaka kiramiko. Okay. Grand frère Nsengiyumva mu cyubahiro cyawe ikibazo cya mbere ngiye kukubaza. Inkoko iranyara nangwa irihagarika. Inkoko iranyara. Iranyara? Iye. Sa. Ikibazo cya kabiri. Ari umugore n'umugabo ninde ugomba kubaha undi? Turubahana. Muruba. Yes. Ninde ugomba guhahira urugo hagati y'umugore n'umugabo? N'umugabo. Urakoze cyane. Ikindi kibazo cya nyuma, umukobwa mwiza abateye ute abasute? Nge bose mbabona kimwe ko ari beza. Nange nuko urakoze. Aha nange ariko ngiye kukubaza akabazo nge ni tubiri ntago ari twinshire. Dutatu. Nakubajije ngo uruyuzi iyo uruteye uzi ikizavamo n'igihaza ntabwo ari byo avamo idegede ariko n'igihaza nagerageje wagerageje ariko ubwo nago waziri kuko niba ntabwo uramenye cyo ni kirava na kibazo urambwira ntabwo uramenye icyo ni cyambere icyakabiri kigira kiti ese hari akarimbo kawe nakunze cyane itonde uretse gato hari indirimbo yawe nakunze cyane mbabarira rwose nakubabarira nyirizeho gato kuko nageraga hariya muri gare Nyabugogo nkumva abashyize bose niyo bashyizemo yimbwire mwana nakunze Maria ngareka nkubaze nange nagize amatsiko mu ndirimbo maze gukora indirimbo zawe ziri kuri radio ni zingahe ni bayitiye Gatarina bon iki cya gatatu kuki utararongora kandi ufite 38 nukubera iki
Nitanu. Nubushumeri, nabuze amafaranga. Ntabwo uri umushumeri ubu tuvugana maze kukubona ku mashosho media menshi. Ku mashosho media menshi. Urumva maze kukubona ku nkoranyambaga ku mbuga nkoranyambaga igihe kinini. Kuki utarongora biterwa ni cyangwa uri igisambo? Ntabwo ndi igisambo. Ubundi nakuciye muri ndacyakomeza. Ubundi urabona we yaka urabona iyo ibirasiyo yawe. Urabona irasiyo urya. Burya itunza abantu aba babiri. Kokose cyane murakoze. Nicyo nabazaga. Urakoze cyane graphene ngiyumva nishimiye guhura nawe uri mukuru wanjye kandi nzakubaha kugeza igihe nzavira mu mubiri. Thank you very much. Cheers. Ndashimira iyi televiziyo, ndashimira Yago TV Shot, ndashimira TV Shot Yago, ndashimira Yago TV Shot ubwitange ahora agaragariza abanyarwanda akagera naho abenshi batagira. Nkabamushimira cyane byimaze ndana n'umukunda ye anabimenye ko mukunda cyane, ari igihe bizaba ngombwa nanjye nkamuremera cyangwa nanjye akandimira. Murakoze.